Oh haleluya, uri uwo kwizerwa Yesu we. Shalom shalom bakundwa bene data, ngarutse gushima Imana cyane. Dutangiranye umwaka wa 2025, nari mbakumbuye kandi namwe mukumbuye. Ni kuri Kamera Gospel TV show, nongeye kubaha ikaze kandi mbifurije umwaka mushya muhire. Uyu mwaka uzababere mwiza, uzababere w'ibitaramo n'ibyishimo, uzababere w'umunezero, uzabahindurire amateka n'ubuzima, kandi Uwiteka azabe hafi ya buri wese, azabarinde. Amazina rero ni Pastor Uwurukundo Genevieve. Ngarutse nanone muri cya kiganiro tujya dukorana gusa tugasengana Imana, tugasoma ijambo ry'Imana, hanyuma ubuzima bwawe bugahinduka mu minota 5. Waba wumvise iki kiganiro, waba se wakurikiye isengesho, waba wumvise ijambo ry'Imana, hari icyo Imana ibasha gukora mu minota mikeya cyane. Reka dusenge. Turagushimye Uwiteka Mana nziza, watwongereye umwaka mu buzima bwacu. Turagushimiye ko ubikoze kandi tuguhaye icyubahiro ko waturinze muri uriya mwaka urangiye, tukaba twambutse twageze mu wundi wa 2025. Uyu munsi ni itariki ya mbere ukwezi kwa mbere. Turagushimiye ko wabikoreye kwiyubahisha. Tugushimiye ko ukomeje gutangirana natwe uyu mwaka. Hari byinshi wakoze, turabigushimiye. Hari n'ibyo uzakomeza gukora, nabyo turabigushimiye. Nuhabwe icyubahiro rero, uganze kandi uganze mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana riri mu Gutegeka kwa 2. Turahera ku bice 28 umurongo wa mbere. Reka mbabwire bakundwa, dukeneye kugira kwatura neza kugira ngo Imana izaherekeze ibyo twifuza, kandi ibyo twifuza nitwe tuzabirema. Uyu mwaka ndashaka ko tuzajya turema ubuzima bwacu. Reka dusome duhereye ku murongo wa mbere. Gutegeka kwa 2 ibice 28. Abantu bose bavuge bati amen. Buri muntu wese uzumva iki kiganiro ajya avuga ngo amen. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngo utegeke uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Ugiye gusumba amahanga yo mu isi. Ugiye kuba umuntu udasanzwe. Ugiye kuba umuntu abantu batazabasha gukoraho uko biboneye. Umuntu azajya ajya kuzi iwawe abanze gusaba audience, abanze gukomanga, abanze gusaba uburenganzira. Reka nkubwize ukuri, iyemeze kuba umuntu udasanzwe muri uyu mwaka. Bizakunda kandi bizemera. Umurongo wa 2. Kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagira umugisha mu mudugudu, uzawugirira no mu mirima yawe. Ni ukuvuga ngo uzagira umugisha mu mudugudu waho utuye, kandi uzagira n'umugisha mu mirima yawe uhingamo. Aho usarura hose, aho usarurira, waba ucuruza dodo uzabona umugisha, wacuruza avoka uzabona umugisha, wacuruza inyanya uzabona umugisha, wacuruza gaze na kawunga uzabona umugisha. Icyo uzaba ukora cyose, waba uri enjeniyeri uzabona umugisha. Rero uzagira umugisha aho utuye, uzagira umugisha aho usarurira. Ahari hose Imana izahageza umugisha wawe. Hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe, urubyaro rwawe. Ntuzavuge ngo abana banjye banyura umugisha. Oya, aba bana bazagira umugisha, bazabona imbaraga zo kubakura muri ibyo biyobyabwenge, bazaba abahanga, baziga batsinde, bagiye kubona akazi, bagiye gukora ibintu by'ibitangaza, uzumirwa nawe. Umurongo wa 5. Hazagira umugisha igitenga cyawe cy'ibyo uvugiramo n'ikibo uvugiramo. Ni ukuvuga ngo ibitenga byawe bizuzura, n'ibyibo uvugiramo imitsima yawe bizuzura. Ahantu hose ibigega byawe sitoke zizuzura. Ntabwo uzasonza, ntabwo uzumagara, ntabwo uzicwa n'inyota. Uhumure. Uzagira umugisha mu majya no mu maza. Umva umurongo wa 6. Uzagira umugisha ugenda unagaruka. Uzagira umugisha hejuru no hasi. Uzagira umugisha iburyo n'ibumoso. Uzagira umugisha imbere n'inyuma. Uzagira umugisha hose. Ahakugose hose hazagira umugisha. Uzaba umunyamugisha. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu zindi nzira ndwi. Ababisha bawe bari baguhagurukiye bazaguhunga baciye mu nzira imwe,
hanyuma baguhunge baciye mu nzira zirindwi. Ubyumve neza uko ijambo ry'Imana ribivuze. Umuntu naguhagurukira ari umwe, bazahunga, inzira zizaba zirindwi zo kuguhunga, kandi ubyakire. Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose, kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera nk'uko yakurahiye, niwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ukagendera mu nzira akuyoboye. Amahanga yo mu isi yose azabona yuko witiriwe izina ry'Uwiteka agutinye. Haleluya, haleluya. Turashima Uwiteka Imana ko amahanga yose azagutinya kubera agakiza k'Uwiteka Imana, kubera ko imbaraga z'Uwiteka Imana ziri ku buzima bwawe. Ndashima izina ry'Uwiteka ko uyu mwaka akugaruriye, akugomororeye, kandi ibigega byawe bigiye kuzuza ibigega by'ahera. Ni ukuvuga ngo imbaraga z'Imana zigiye kubana nawe, zigiye kukurinda. Urahirwe, uzabona ishya n'ihirwe. Umwaka uzakubera uw'amata n'ubuki. Uyu mwaka uzakubera uw'iterambere, uzakubera uw'ibyishimo n'umunezero, uzakubera uwo gukunda no gukundwa, kandi uzakubera uwo kwaguka no kwagurirwa imbago. Uzakunezeza. Yabesi yasabye ikintu cyiza, aravuga ngo uwampa nanjye nkabona umugisha, maze Uwiteka akanyagura nanjye akantungisha. Nanjye rero ndagusabiye ngo Imana izakwagure, izagutungisha, kandi inzira zawe zose zizafunguke mu majya n'amazi. Ndagukunda cyane. Uwiteka aguhe umugisha kandi azabane nawe muri uyu mwaka, kuva utangiye kuzageza usoje. Ntuzihebe, ntuzababare, ntuzata agaciro, kuko Yesu ari ku ngoma, aracyari kumwe nawe, aracyagukunda. Yesu yiteze kugukorera byose. Rero Uwiteka kurebe neza, akwishimire, akunezeze, akugwiriza umuryango, akwagurira imbago, agukingurira ahari hakinze. Uzakomeze guhirwa, uyu mwaka uzakubere w'ibyishimo n'umunezero, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Turagushimye Mwami Yesu, tugushimiye ko tubereye umugisha, udukinguriye ibigega. Tugushimiye ko ukinguye inzira zacu, abanzi bacu bagiye kuduhunga banyuze mu nzira ndwi. Turagushimiye ko ibyo byivugiye mu ijambo ryawe. Turasenze kugira ngo uzabane n'aba bantu bagiye kumvira ijambo ry'Imana, uzabaherekeze, uzabarebesha amaso yawe, uzabashyireho igikundiro cyawe, uburinzi bwawe buzababeho, kandi uzabarinde gukena no gusonza, uzabahumurize bahumurike, kandi uzabaha iterambere ryo mu mubiri no mu mwuka. Urakoze Mesiya, ubidushoboje kandi ubidukoreye, mu izina rikomeye ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Shalom shalom. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Ndabakunda kandi nkunda ukuntu mukurikira ijambo ry'Imana. Yesu abarinde.